Ndeka tasiyo. Rurangwa. Mai. Rura. Kuko babyutse karira. Akira, cyisuka tujye guhinga. Guhinga? Eh. Ntabwo uzi ibintu byabaye se. Iki? Sheri narwaye undi arembye. Ngo iki? Ndarembye. Nagusohotse uri muzima? Oya. Eh. Yari itarazamuka nyine. Kubera ubonye isuka. Uyise urwara. Ntabwo ariyo mpamvu. Ntabwo twaranye wari muzima. Sheri ngiye aka kanya tuvuga. Ejo buriya twahuye mvuye kwa muganga. Twararanye mvuye kwa muganga. Ko wari muzima se nijoro? Bansazemo ibyuririzi bya malariya. Eh. Y'igikatu. Erega uranatitiye. Ndi gutitira sheri imeze nabi n'isuka ntabwo nayifa. Ariko tinyuka ahantu nakwise sheri. Urumva nakwise sheri kugira ngo wumve ko ngiye ndwaye bikomeye cyane. Warwaye uruseri warwaye tu. None ku buryo urashaka kumbwira ko ndi bujye mu murima njyenyine nkaza nkajya kwahira iriya nka n'umwana mu mugongo. Ibyo kurya ahubwo nanjye. Sindwaye. Sheri ahubwo reka nkubwire, sibyo reka nkubwire. Iyo ubonye isuku ihita uremba. Ntabwo ikibazo ntabwo ari isuka. Nose marara nayiteye. Nyine ko ari muzima bigenze biti. Gute se nari muzima gute? Oya nari muzima gute? Sibyo? Ni ukuvuga ngo ngiye nk'umugabo mba ngomba kuza nkwereka ko ndi muzima bitewe n'icyo nshaka. Nyine mbwira, ubundi ubwo uzaba umugabo udashaka gukora urugo rwawe bizagenda bita amaherezo n'aya. Nzaba umugabo. Ntusundi ako none uyu mugorera. Ntuse ndi nzaba umugabo kangahe? Ko mbona utakiri gutitira. Oya nose ntuziko marara icishamo akanya gato. None uri kuzamura ahubwo ibyuririzi bikaba byinshi cyane. Ubu watite warwaye. Natemeze nabi. Uravugisha ukuri? Ni ukuri ubu niyo wampa inzoga ntayo nanywa. Inzoga nyine. Ni ukuri meze nabi pe. Ntabwo ubu n'isuka ni wanayinkwikirira nibura ngo ngende bigize. Izo mbaraga ntiwazibona. Se nabishobora. Nta mbaraga mfite ni ukuri kw'Imana. Urarwaye koko? Meze. Noneho rero mugabo mwiza reka nkusasire agatenge ube utakazuba. Ngiye guhinga. Usange hano kugira ngo utekere basi urebe ko hagiye, sibyo? Aho uhengetse hano n'ubundi niho hari akazuba. Uce no kwa barman. Ah, ubundi urarwaye koko cyangwa? Shabi! Nzanira umwana nigendere. Akazi keza. Nzanira umwana uri he? Shamana wa mugabo aha. Mana ijye gufasha gusa. Nzanira umwana. Mugongo mwana wanjye gendere. Ubu iyo ntwaza basi n'agafumbire tukagera hariya hepfo. Nagashobora se? Shabi, nawe ugenda dore amasaha yageze. Fata amakayi ujye ku ishuri. Sibyo? Turahurira hano saa sita. Bye. Dun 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 dun. Ubu kiriya gihugu ni kabeyi kiriye koko igihe nagitegereje ariko kirambona amafaranga kimpombeje muri iki gitondo n'ukuntu amafaranga yabuze. Uretse reka ndutegereze ruraza kumbona nta na rutelefone rwajyanye uriya rugoryi ngo nanaruhamagare. Koko bari he koko? Uvuze ngo iki? Boss, salama. Salama siki. Umva noneho rwose nzanye urwagwa. Kabe uvuye. Ako jya unteruza nyine, jya unamfasha. Uteruza sibyo ni iki nkuhembera? Aho wajya untura? Tura hasi umbwire amafaranga nahombye Kabe. Urayanyishyura. Boss rero ko urayanyishyura. Amake? Ndayagukata. Reba isaha zigeze. Abakira ntabwo bakagombye babona urwagwa bakaba bagiye ahandi. None se mabuja kankubaza. Ngiye ko nshinzwe kukuzanira ibintu. Watinze? Akajya umwanya mbanze mvuga. Ngaho vuga. Ikibazo cyawe jya utanga umwanya. Vuga. Ko ngiye nshinzwe kukuzanira urwagwa, nshinzwe no kujya mu ntaba nkaruhisha. Urwagwa rwawe rutarashye. Igihe urwagwa rutarashye. Nakohereje barangije kurupimura kare bafunze n'injerekani. Ngaho koraho wumve ko rudashyushye. Koraho. Cyangwa ukoze ko amatama wumve. Useka neza gusa ikibazo ni uko urakara. Ariko kurakara ntibikubera mabuja, jya ubyihorera. Ni ukuri ndagahamba isuka. Kabe ni ukuri ko Imana nzayagukata. Urakomeje? Nzayagukata pe. Byanyabyo. Ni ukuri. Yamaye. Cyangwa urunywe unyishyure. Narumwe. Tangira none apesa amafaranga vuba vuba. Uba ubona amafaranga atarabuze. Ese ubona ukuntu nsa? Okereka nkugire inama rero akugira ngo urakare. Suzi ka kabaro bafata gutya bari kuvuga ngo umuganda ejo n'umuganda. Sukaze. Urakaze. Kaganda ejo n'umuganda ejo n'umuganda ejo n'umuganda. Urumva wowe kangurire. Sibyo? Noneho nzenguruka ahantu muri quartier yose mvuga ngo urwagwa rwabanetse urwagwa rwabanetse urwagwa rwa abakira bahita bagaruka. Ni nk'uwo mwanya. Uravuga cyane kukarusha rero tangira ujye mu muhanda utangire ugende wamamaza. Genda se. Akumba nkugira inama nta nubwo. Genda umunwa wawe wonyine urashoboye hano. Genda wamamaza. Ruranywebwa nande se? Izi sawa. Uvugishije ukuri ruranywebwa nande? Ibintu byawe byo kurakara ntabwo aba ari byo. Nose nyine wowe ushyize mu gaciro ruranywebwa nande? Izi saha abakiriya bose bigendeye, uwaje sambaza nta ubwenge uri kuza. Bararindira baraheba. None uri kugira ngo ufite nimero zabo se? None mbabwire ngo bako kabariye ngo nguve harimo n'abatagira telefone. Abanywa burwagwa se uko bizi bagira za. Noneho reka ntware urwagwa uzane nawe amacupa tujye ku kabari aho ngaho bari kunywera turushyire hanze baze barunywe. Turumva ari umuntu afa mu kabari akajya kwicara hanze. Kwa kuri mwiza byonyine y'abantu bakubonye niyo mpamvu urareba njyewe nyine nkifata nkagenda nkajya kwicara ahantu hanze ngiye kugurishayo urwagwa. Kuraba ari gucuruza amabuja. Aline ubu ngubu ni ukurikiyeho. Aka inama zanjye zose kuzanga nuko ari amafuti. Nyamara ubu ngubu ngiye nkugira inama twazana rwubaka. Ariko iki gihongura ubu se ushatse kumenyera we? Ako siko ndi boss wawe cyangwa warabyibagiwe? Ako seka nkubwire. Hera hasi ku ino ubuse ku musatsi. Wabwira icyo wanungisha muri make. Ubu wayabona? Urwagwa. Nkurwagwa se? Mbonye nk'urwagwa kangahe? Ngaho sore rero. Ngaho sore. Sore, sibyo? Mabuja ubwo nyine inama zanjye jya uzanga nta kundi ntacyo bitwaye. Nonse ubwo nabigenzana. Kamubwira uburyo yakimutwara nawe menshi. Ni nawe uhera umenyera ukagenda ugaca amayira yawe ntawe gutumyemo. Fata injerekani ukorere tugende. Kandi ikintu ufata mu mutwe cyo ndayagukata. Icyo cyo gishyire mu mutwe wawe. Nawe nahuye n'akagakobwa duhuye niko kanindije tuvuganira nanjye mba nkeneye no kugira ngo urumva abakobwa uzabatungisha iki ko kwinkorera na rero nyine ubwo reka tugere ihute utereka nawe ngaho mo imbere. Allo ari bimeze bite se? Shange ntako bimeze dore ubu ngubu naye nirwaje sinzi nawe bitari bunkurikirane sha. Ufitemo ururyoshye rushyashya rwa mu gitondo uyu munsi. Mva rero nkubwire nshaka ko dupanga ikintu rero sasa. Uyu munsi mfite amafaranga menshi cyane. Shaka ko ngenda shaka kuza nkagura amacupa menshi nawe ugakatura. Ahubwo reka nkubwire ikindi kintu nshaka ko dupanga Aline wankorera. Akabari kawe washatse uburyo ukazanamo roji mwana. Washatse uburyo ukazanamo roje ko ari ahantu ngiye wahankuriramo amafaranga menshi cyane. Karaka ngewe nkunenga ikintu kimwe, ibyo ngibyo mbwira ngo by'imiziki se, imiziki nta bakobwa uzana bazi kubyina. Umukecuru wanjye urabizi ahangaha rwose bashatse kuzana ibyo kumfata amaraso, sinamubwira ngo aze hano mu dusundi imiziki mishyashya, ntabwo abyumva, ni umukecuru. Ubona imiziki bafitemo inzoga za mbere, njye mu ryoshye inzoga kundusha. Tugendane imiziki yo muri 90 niyo miziki uri kumbwira. Kare kubugura no mfite mishyashya. Ufite imishyashya? Na downloadinze kuri YouTube dore ko uri umusirimu ndakwemera, uri umusirimu ndakwemera kabisa. Ikibazo se shaka ari uriya mugore wanjye uba ushaka kumfata nkaho yampaye karyo kumve. Umukecuru usirimuka w'iki gihe ni uwuhe? Urahita ni mu murima, ibindi byose ntubimubwire, ibindi ntubimubwire, ni mu murima. None ubwo uzabigenza ute? Ariko uze kuza nyine turebe ukuntu twabigenza, ibyo byose twabiganiraho da. Zana amafaranga ubundi wowe ibindi byose birakorwa. Ariko ikintu cyo gukatura ubuki nizere kuri bugikore. Inzoga idakatuka se? Agacupa kawe nyine ibyo twabipanga, ariko nyine se none se unkopa yo ntazakwishyura se? Oya, ari tujye tugendana. Nase ngewe mbara muri abo nga ari, kandi reka nkubwire sibyo, ngewe reka nkubwire, ngewe tuzanapanga umunsi umwe uriya mukecuru ngewe mucomoke maze. Mucomoke se ujye? Ngehe anyirukanye se ntiwibana, kandi nanjye se ndi umukiriya. Ariko noneho uri gitangaza wa mugabo. Urireba nyine wowe ubwawe. Turi kuri rev imwe we. Oya n'ubundi ntabwo turi kuri rev imwe coach. Ntabwo abagabo bavugira kuri telefone, uzazana amafaranga tubivuge. Reka nkubwire sibyo, reka tureke amagambo ndebe amafaranga inzengera aho ngaho. Turevuganaho neza. Naho ibyo ngibyo ngo by'umunwa ngo urebana n'ibiki n'ibiki, ibyo ntabwo igifu kibisya, ntabwo ngenda umukecuru wawe. Urandeba ariko kuntu nsa kuva kurwara kugeza ku mutwe ni amafaranga. Guma utagwa niko mvuze. Urumva? Gumaho. Ngire no fumbire neza. Sibya. Ariko ari neza neza kwita ku bakiriya birakunaniye. Nose binaniye icyo ushaka. Ibyo ariko ubu ndabona ndi kwiganiriza ko ntare amadeni. Ese kuri kunywa wenyine? Nyine se reka ntuze urebe uburyo banyitaje. Nyine se muganirize. Banza uze hano ariko banza unamusuhuze. Maze ndebe ko wanangurira n'akantu biteze. Utagutya da none se bite byawe? Ni bibi shana ntumiwe. Abantu baranyambuye. Kuyobe burakwishe neza neza. Ni amafaranga yacu dukuramo ariko kugira gutya. Akantu ubundi ubone kuvuga ibyo. Warasenze se ubundi buri ari njye reka nkubwire sibyo? Wowe ni ukuvuga ngo ngiye nkigera hano. Uhita uvuga ati umukire araje. Umukire araje. Gafata uhita usanga hano ubundi Si wumva ahubwo uri kuvuga neza kandi. Utisondeka gusa ufata inini kandi. Sha. Harya ngo ni abasirikare gusa bonyine bagufatisha ariko urabeshya. Cheers kabisa. Icupa. Ese nari gusa. Yoya ndaguca icupa nirindi. Uyu muntu agwaye cheers ugatereka hasi bahita baguca icupa. Ngo nanyweye. Ari rero n'ubundi ashaka ko tuganira. Shaka njye nawe tuganira kabisa. Sibyo? Buri utazajya umbona gutya nza ahangaha agahinda kaba kanyishe. Kiki se? Bafite agahinda katari burakura umugore wanjye. Kandi ndaba ufite amafaranga. Amafaranga ugize ngo akemura ibibazo byose se. Uriya mukecuru usaba yanyoroheye. Njyewe nyabonye aba yakemura ibibazo byose. Njyewe ntabwo aba yabikemuye. Ntuzi wabuzwa n'iki? Erega we dukuramo ni menshi. Uzi icupa uraryishyuye. Sinjye uri buryishyure. Utangiye no kunyura ibintu nguriye wowe. Gucyurira ngenda ahubwo ndikubwira ibibazo byanjye mfite ku mutima. Ikibazo nuko numvise utangiye kunyurira. Wabura utambona gutya naragowe. Utambona gutya naragowe. Utazabona ngiye buri mugoroba nza hano nkavuga ati ngo inzoga mpaka nsinze. Ko basi yo nasinze abasha kungirira impuhwe. Kura yanankubiterega. Sura mugora wawe yagushobora. Uza nkubise inkokora yo mu rubavu. Ariko urabeshya koko. Waramuzonze waramunyweye. Naramuzonze. Ubona se ari njye nawe umukuru arinde. Nuko ni ibibazo niyo mpamvu yumagaye. Reka tuvuge tuvugishije ukuri. Ubona ari guhinga wenyine. Guhinga ega buri gihe ajya guhinga ndwaye. Nicyo kibazo ngira. None se burarwaye? Ubu ngubu nose sinaje kwivuza. Sinzigera nshaka. Uriya mugore yaragowe pe. Wanga gushaka kubitangira ubuntu. Niko ndakubwiye ko byanyara ubuntu. Ngwino urebe ko nguha. Ko rero uri indaya nyine nicyo bivuze. Reka njye nkubwire sibyo. Indaya se ndi indaya yawe ndaranye nawe kangahe? Uri utambona gutya. Nakubwira ngo ntunyurire. Oya, utabifata nkaho ndi kuryamanye nawe kangahe? Kurya ujya kunyita indaya. Indaya iteje imbere nkanjye se wayibonye. Uretse nkubwire. Wakoze he? Ariko noneho di. Yego ye. Wakoze? None se ubundi akina. Urangiye reka nkubwire. Utazumva ndi kuvuga ibyo ngibyo ku mugore wanjye buraranasenga. Burarasenga wenda nubwo nyine afata kanzengereza. Umuntu ubona aho yakoreye bya nubona aho yihanira. Uranyumva? Uyihanira he? Ko ntarakubona rimwe ku rusengero. Reka nkubwire ndanakwiyama. Nta kibazo unyiyama ariko ungira inama. Unyiyame ungira inama. Agacupa kawe nakwigurira. Ibi byose ni ibyanjye nakuramo byanjye. Uranyumva? Urumva ngo urakunyurira naso. Oya banza ungire nkore divorce nkore iki? Kura mugore basi ndebe ko yampa amahoro. Rego tugamba ubunyujemo ntabwo tuba ari twiza nawe. Nawe rero burangiye ikintu umaze kubona ku bantu b'inzobe mukomeza ibintu. Ukomeje ibintu ariko ubuze utuka umuntu. Ugakomeza ubuzima hano ubuzima buroroshye sibyo niba ufashe. Kandi uri kumbwira ngo ufite ibibazo ahubwo wowe bwaragukomeranye warasaze. Ibibazo mfite ni umugore. Ngaho mbwira ibibazo ufite by'umugore. Kandi nabikubwiye ni ukumbangamira. Kubangamira iki nyine? Wumve ngo singifatwa nk'umugabo. Ni nawo muzonga. Nimba utanabizi. Umwana nkanjye ukiri muto, ngerega ndacyari muto. Utaba umwana se wakoze iki? Abyukira mu murima. Nkaza kunywa byeri kwa kumba ndwaye. Ariko ubundi ari sibyo reka tuva mu bintu byo guharira ufatire icupa ryawe uze hano tuganire. Sirozi gahunda ngufitiye. Cyakora bagurira irindi. Cyangwa n'irindi se? Uri amafaranga se yabuze. Akosha ahirwa kabisa ahirwa. Nunganirize kabisa. Kaze nkuganirize nayo nanaguye. Yego kanya gaseka kugeramo. Agacupa kamwe koko. Ururanywa ni n'ayandaraza. Uhe. Birasa nabi. Yamanukiye umwuka w'Imana ko Yesu yinjiraga muri njye ni mu mutima wanjye huzuye shimye nshimira Umukiza. Koko se? Buriya ari sibyo? Nkuko nabikubwiraga uri mwiza pe, ni ukuri. Koko se? Cyane ahubwo. Ntabwo ndanjye ndabizi ariko. Hari igihe nkureba nkavuga ati sha sinzi icyatumye ntakubona mbere, ni ukuri. Ariko buriya tuvugisha ukuri ngewe mbona ute? Wowe uri umusaza ntabwo tungana. Umusaza nibo bashoboye akazi. Mwarananiwe kera. Twananijwe n'iki simpinga sibyo, sinikorera imizigo. Nananijwe n'iki uretse umuroho uriya mugore ari undi murongo mfite. Ni ukuri kw'Imana ntabwo byavamo pe. Nyine ntabwo ndi ukubwira nyine kera. Ntabwo byari kuvamo icyo kera pe. Ese kera wari umeze neza? Ako ntimugaze. Cyangwa ngo nari meze nabi. Utambona umaze kumera gutya ngewe nari umujene. Urandebye ubona ngewe naragiye kwihinduza isura se? Ko warangira numva ngo no mu masoko se bibamo ntawamenya. Nyine si ukugucyurira sibyo, ni ibintu nyine bivugwa kandi biri aha hanze. Ni karemano ngewe. Ni karemano. Shaka kabisa pe, natirere gutya gutya natirere. Nuko ntuzi ubundi uzashaka umugabo bigenze bite? Wenda gutwara nkugira umugore wa kabiri ariko muri system uwo mugore wa mbere. Yego ye. Gusa hari icyo bitwaye. Erega uriya naramuhaze. Ariko noneho nabashije kumirwa. Mujwe n'iki sinaho kugira umugore. Ariko ntukomeze kumbona gutya kuba nshaje rega ntabwo bikura ko mfite amafaranga. Niko. Wambonye. Wambonye. Uri yakoze ari nkubwire sibyo, reka nkubwire. Mbwira se umbwire. Umugabo uzagutwara azaba agoye ku mari. Nakomeje kubikubwira inshuro nyinshi. Urareba nyine uhera ku rwara umbwire nimba abona icyo umaye. Cyakoze reka nkubwire. Se ubundi reka nkubaze. Urugo rwanjye ntabwo njya gushaka ntabwo wambonaga. Ntuzi watumye njya kura muntu ubundi bite byawe. Kugira ngo ngufashe iki? Hari no guhita unyibambaza. Ubu nijya ari kuba uri kujya guhinga. Ukaba wicaye ahandi mu kabari. Ugeze ngo uriya mugore ngewe nigeze nshakana nawe. Wagize ute se? Nuko nyine twagize uko tubigenza ngahita mutwika inda. Nta twari kubigenza gutyo ngahita ngutwara. Ntabwo waryamana n'umuntu utamukunze. Ariko sibyo reka ngabanya amagambo nitware nk'umuntu nyine uri kuvuga ibintu bizima sibyo. Yewe ndagukunda. Kandi ngukunda bivuye mu mano bikazamuka bikagera ku mutwe. Uri gitangaza wa mugabo. Mbivuge nkoze iki se? Sibyo bivuge nkoze iki? Njyewe ndagukunda. Mwaye hese? Ntabwo byavamo. Nye mwaye. Ntabwo byavamo. Sibyo reka nkubwire nuza kubana nanjye. Icya mbere cyo uri umusaza uri umukene. Nakubwira abasaza nibo bashoboye akazi. Ntacyo ntushoboye. Wiki? Ntacyo ushoboyemo. Tugende ufunge. Funga se iki? Akabari mwereke ibyo dukora. Tuzi ko wabyibagiwe. Urasetsa. Buretse nkubaza. So wambwiye ko uri umusirimu kuri telefone. Urasetsa. So wambwiye ko uri umusirimu nyine. Muse tuvugishije ukuri. Beretse guhura n'umugabo ryari. Ese birakureba? Ndi umugabo. Ibyo ntabwo bikureba. Erega nibi kubikubwira sinagenda ngo mbibwire uriya mukecuru wanjye. Uriya ahita atokesha nyimubwira ibintu nk'ibyo ngibyo. Ntanjye ndatokesha ahubwo byatinze no kuba naratokesha. Siko wasaze wa mugabo. Utangiye kumbona mu mutima. Ariko uriya mugore yagowe. Yagowe gute se? Muha amafaranga agahaha akaryama. Yashaje kurya. Igitanda. Iwabo se ntabwo baryaga wasanze arwaye bwaki. Ibijumba bya buri munsi. Wasanze arwaye bwaki. Nase mubonye ubona nta bwacyo afite. Yayirwaye ageze iwawe ahubwo. Ni ukuri ko Imana ufite ikibazo. None reka nkubwire sibyo. Nose tuvuge ko yigeze angana nkawe. Erega ngiye mbana nashaka sibyo. Abantu bose bavuka babyibushye. Mbana nashaka wa mugore ufite nyine ubuzima bugaragara nk'ubu bwawe w'igitonore nkawe ariko reka nkubwire sibyo. Wenda uriya dufite n'abana hari umwe afite ntemera kuko bitewe n'uburyo ari inzobe hari uwo ntemera. Undebe nawe umurebe. Hari uwo ntemera kabisa buriya reka nkubwize ukuri ariko nkawe uje ni ibyana by'ibitonore gusa bite bijya muri misi. Cana gahunda ihari pe. Shakira ahandi. Gahunda idahari ni iyihe? Nzagushakira. Uwo muryango w'abanyu ariko. Oya nta muntu wundi tuvukana. Ese ko numva ibintu byo mu muryango wanyu uri kubisunika hirya udashaka ko bizo. Ko ari nawe mvukana nawe? Wavutse uri Njyewe umwe. Reka nkubwire, nzagupangira igikobwa cyiza kimeze neza, naho njyewe nta gahunda rwose mfite pe. Kitarwaye sida. Mwiza. Wenda sibyo, uriya mukecuru wanjye simukunda cyane, ariko nabwo kumuzana igikobwa ugasanga kinkubise ibirwara, nanjye ndagenda mupakije ibindi birwara, ibyo ntabwo byaba ari sawa kabisa. Wowe nzagushakira ikindi gikorwa. Ok, noneho igisubizo cya nyuma ku ijambo nakubwiye, igisubizo cya nyuma kiri bujyane n'aka kantu cya nyuma. Kijyana n'aka kantu. Ikihe se? Ibintu nakubwiye ngo ndagukunda. Ntabwo byashoboka njyewe. Je t'aime. Ariko uri kubona wansukisha inzoga kandi njyewe nzicuruza koko. Aka ngaka ni akaboneka rimwe isi inzoga, sibyo? Je t'aime. Yewe. Reka nkubwire, sibyo? Wenda ushobora kuba Iyo wabonye ntebe ntari yongere kuguha kugurisha. keya, sibyo? Ni akanya Ariko njye neza reka nkubwire, rwose. sibyo? Babarije ubu nyikoreshwa aho twungandakanda ndi voka, ndi imineke, uri kumva ko ndi iki cyahiye. Erega uranatuka. Ndeka tasiyo. Kunyemera Twite Primus njye byagusaba iki? nayishyurira ariko. Kunyemera Urabizi. byagusaba iki? Ntabwo byashoboka. Woga ryari ubundi wowe? Ujya woga? Erega buriya banavuga ko koga buri Uramesa se ahubwo? Ngenda. Reba. Nuse namesa, nuse umugore mu gihe atabinkoreye njye nzabyikorera. Babarira. Narishatse se? Reka mubwire wa mugabo we, nkwiyame mwihanangirize undi Mabuja! munsi ntukamenyere sindi indaya wari kunyabiriza iki? Mabuja, sinakubwiye ngo ujye umvugisha neza? Uri kunshakira iki? None se nandi kukubaza. Bite wa mugabo? Bitore. Reka mba ngomba no gukurikirana gahunda zose z'uru rugo. Nari ndi kuvuga ya mashuka se inyafure nyatunganye neza, cya kigabo mwaranye kiragaruka, cyangwa wasanga ari aka kari buze kukurara Ko kabe. Waba uriwe n'imbwa rwose abaye ari uyu nguyu. Imbwa n'indi amabere ya nyoko ako noneho ari Umugana- ni abakozi usigaye bafite se? Ariko ibyo akubwiye byo nibyo. Njye ndi imbwa. Ibyo akubwiye byo nibyo ya danje, ahubwo nawe nkwiyame kuza kumbariza mu bantu ngo ikigabo ngo byakurebaga ntubona agomba kumeswa, ntabwo ugomba kuyamesa. Yego sha. Nawe wowe rego urwo rwose ntabwo akubeshya. Yego sha. Nibyo. None se ko yari yavuze ngo mfate inzoga imwe? Indeze. Wa mugabo namuhaye serivisi nziza rero. Ubwo se ubwo niyo wayitanze nari nawe wayitanze. Hoya, namuherekeje. Noneho hari isibyo, reka nkubwire. Umbwira iki? Kera iri ngiri ntaryo ndi bunywe, nta n'iryo ndi bwishyure, n'iri ngiri uriho inyandiko ntabwo ndi buhite n'iryishyure. Ariko uzi ko bakubeshye kabe. Ahubwo noneho ndebe. Fasha. Ndarimukubita mu Nose- mutwe. Umva. Ibyo bigofero ndabimenagura. Mureke Ko twumvikane rero bakubeshye mwa njye bagabo sibona mwe naraje n'abagore. gukina hano. Twumvikane mwa bagabo mwe n'abagore. Ubona Sibyo? narashe Ko nubona kwandika amabere ndumva. hano, siko bakubeshye wowe. Nushaka uyanike. Nta soni. Si ugufotora se? Ugira iki se cyo gufotoza? Reka nkubwire cyo gufotoza siko musigaye musuzugura di, siko musigaye musuzugura aka karafotora. Wishyire hejuru. Aka ka hoya iyi ngiyi nyandiko. Pesa ntusaku kandi numvugisha amagambo menshi nahita nkwereka ko njyewe ntari uwino. Nose reka nkubwire ni ikindi bukwishyura Ujye cyane ukina cy'urukundo n'umugore ngiye wawe. Wibeshye. Nyine basi ugere Wibeshye, mvuge wibeshye, wibeshye. Mvuga nkukoraho. Sibyo? Wibeshye. Harya nangahe nangahe? Do. Okay, ari sibyo, tuza ngenda Ni kwishyura. gute? Sibyo, ndakwishyura ariko ngiye banza ubwire imbwa imve hejuru twumvikane, ntukanyishyuze imbwa zose zimpagaze hejuru ku mafaranga yanjye ariko. Ngo banyishyure. Ariko anyise imbwa njye Muri yose nzakwica icyo ipusi. ubura ko ari ukumoka. Aceza amakuru. Nyishyura rero. Reka nkubwire, sibyo? Banza unyishyure tubone. Unsuzuguje rwose kunkohereza, sibyo? Ngaho bufasha ahangahe. Yasa nangahe? Ni 2 bisigaye 5, sibyo? Noneho ubwo ubu nabitse iriya radiyo nshagiriye. Muhaye amasaha 24 utaranzanira amafaranga uyihebe. Radiyo. Tubyumvikanyeho. Noneho nanjye reka nkubwire ngo uhaye andi 24 ukampa urukundo. Numva ibintu byawe biri guhananuka ahubwo Mbabarira. Bira nabi ariko nzi. Muhaye 24 yose yabaye urukundo. Ibyo bigabo sha rw'abagabo.